Mukanya DG Nessa Dr. Bahati araza kutugezaho uko ibyo bizamini byagenze n'amanota yabivuyemo. Twese akazi kacu ni ukuzamura ireme ry'uburezi. Ni ukuvuga ngo tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo abana bacu bashobore kwiga kandi bamenye. Icyo tutazakora ni ukubabeshya ko bamenye igihe batamenye, ariko nta effort nimwe tuzasiga inyuma kugira ngo tubafashe bashobore kumenya. Ibi nibyo bizatuma abana biteza imbere, banateza imbere igihugu cyacu, bubaka u Rwanda twese twifuza kandi dukwiriye. Ibi ngibi nibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora adusaba gukora kugira ngo dutange cyangwa se dukore nk'abikorera, kuko koko tuba twikorera. Nagira rero ntatinze mite mbagezaho ibyavuye mu bizamini bya leta. Biragaragara ko akarere ka Kirehe, Kicukiro na Ngoma ni tumwe mu turere twakoze neza. Abanyeshuri boza amashuri abanza, nubwo ariko bimeze neza muri Kirehe na Kicukiro, hari utundi turere ubona ko hakenewe gushyirwamo imbaraga, cyane cyane nk'akarere ka Nyaruguru, aho mu banyeshuri bose bakoze ikizamini cya leta 64.57 aribo batsinze ikizamini cya leta. Hanyuma Ruhango 66 barengaho gato nibo batsinze ikizamini mu banyeshuri bose bakoze ikizamini. Hanyuma na Nyabihu nayo 69. Isesengura ryatweretse ko nanone Kirehe iza mbere mu bakoze neza, aho mu banyeshuri basoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye 91.3 batsinze. Ngoma 78 barenga ku ijana baratsinze. Hanyuma Kayonza naho 78.4 baratsinze. Ariko nanone nkuko nabivuze mbere, hari uturere hagikenewe gushyirwamo imbaraga, kuko nka Gakenke, Kamonyi, Musanze ubona ko 46 ku ijana, 45 na 44. Hari uburyo tubara amanota tuyashyira mu byiciro kugira ngo nibajya kwiga muri ibyo bihugu bizabashe kuborohera kubara aya manota, cyangwa se bajye kwigereranya n'ibindi bihugu. Aha rero murabibonaho abanyeshuri baba bakoze neza muri buri somo runaka, abari afite hagati ya 80 kugeza ku ijana. Hanyuma nkuko mubibona hano, umunyeshuri watsinze isomo minimum pass nuko aba afite nibura amanota 50 ku ijana muri buri somo. Ubu rero ababyeyi, abanyeshuri bari kwibaza batese ko amanota atangajwe turayabona dute? Ni ibisanzwe, ni ukujya ku rubuga rwa Nessa, hanyuma barahasangaho aho bararebera amanota. Ni ibisanzwe bari bubimenye, ndetse ubu twamaze no kubitanga ku buryo nta kibazo kiriho, nubwo tuba twakoze uko dushoboye kugira ngo ibi bizamini bikorwe mu mucyo, dukosore neza ndetse tunashyira abanyeshuri mu myanya, ariko ntihabura wenda abatanyurwa. Nayo mpamvu tubabwira ngo waba utanyuzwe ku ishuri bagushyizeho, ufite uburenganzira bwo kudusaba ko wenda twaguhindurira ukaba wajurira. Ibyo nabyo biremewe. Iyo usaba ko tuguhindurira umwanya, ubikora nibura mu minsi 14 ikurikira itangazo ry'aya manota, hanyuma tukabisuzuma tukareba niba ubusabe bwawe bufite ishingiro, tukaba twagufasha. Icyo nakongeraho nuko ugiyeho biragusaba kuba ufite code yawe, ari umunyeshuri cyangwa umubyeyi, ukayishyiramo, none ukabona uburyo umwana yakoze muri buri somo, amanota yabonye, percentage yabonye, n'aya ma letters mwabonye ya A, B, C, D, ariko n'amanota ubwayo urayabona, ku buryo buri mubyeyi abona uburyo umwana we yakoze.
ndetse n'umwana abyibonere. umwarimu sako igihembo cyanyu ni iyo computer gusa n'iki kindi mutanga? Murakoze. Murakoze. Nkuko bavuze ko umwarimu sako hari n'ikindi gihembo ifite, ni school fees ku bana bose ko ari 11, bagaragaye ko ari 11, bazajya mu bigo bya leta n'ibikorana na leta ku bw'amasezerano, bakaba bazarihirwa school fees mu gihe cy'umwaka wose. DOS TV. Ndagira ngo mbashimire kandi nabakire hano kuri iki kigo cya REB, aho tuza kubagezaho amanota yavuye mu bizamini birangiza amashuri abanza P6 ndetse n'iby'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye ordinary level cyangwa all level. Mu kanya DG Nessa Dr. Bahati araza kutugezaho uko ibyo bizamini byagenze n'amanota yabivuyemo. Ndabanza nshimire abarimu badufashije mu gutanga remedial program. Iyi program twaba twarayishyizeho igatangira mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Mu mezi hafi 7 abanyeshuri biteguraga ibizamini bakaba baragiye baherekezwa banafashwa mu kwitegura ibyo bizamini kandi umusaruro uragaragara, ndetse turaza kureba igihe bariho baradutangariza amanota, banatwereka uko abana bagiye bakora mu bice bitandukanye. Ngira ngo namwe muraza kubona ko hari umusaruro wavuyemo. Ikindi navuga cyane cyane mbwira abanyeshuri bakoze ibi bizamini ndetse n'iyo remedial program twavuze, ahubwo tuyitangirane n'umwaka kugira ngo abanyeshuri bose bashobore kubona ubwo bufasha bukenewe maze bazarusheho gukora neza. Ni ngombwa rero yuko dukomeza kuzamura ireme ry'uburezi. Tugomba gushyiramo imbaraga, ari abanyeshuri, ari abarimu, ari ababyeyi, ari ministeri muri rusange. Twese akazi kacu ni ukuzamura ireme ry'uburezi. Ni ukuvuga ngo tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo abana bacu bashobore kwiga. Tugomba gutanga umusanzu wacu, ari uwo guhatira abana kujya ku ishuri, ari uwo kubafasha igihe bari ku ishuri, ari uwo kubaherekeza kugira ngo bashobore kwiga kandi bamenye. Icyo tutazakora ni ukubabeshya ko bamenye igihe batamenye, ariko nta effort nimwe tuzasiga inyuma kugira ngo tubafashe bashobore kumenya. Ibi nibyo bizatuma abana biteza imbere, banateza imbere igihugu cyacu, bubaka u Rwanda twese twifuza kandi dukwiriye. Ibi ngibi nibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora adusaba gukora kugira ngo dutange cyangwa se dukore nk'abikorera, kuko koko tuba twikorera. Hanyuma nsabe Dr. Bahati DG wa Nessa kugira ngo atugezeho uko ibyo bizamini byagenze, hanyuma yaho tuganire cyangwa dusubize n'ibibazo mwaba mufite, tunagaruka ku ngamba turi bushyireho kugira ngo dukomeze gufasha abana bacu, abana b'u Rwanda muri uru rugendo rwo kwiga
kumenya kwiyubaka no kubaka igihugu cyabo. Murakoze. murakoze nyakubahwa minisita. nagira rero ntatinze mpite mbagezaho ibyavuye mu bizamini bya leta. Uyu mwaka rero dusoza w'amashuri 2024-2025, abanyeshuri bakoze biyandikishije gukora ibizamini bya leta bisoza na 27, abakandida bakoze ibizamini ni 219,926. bivuga ngo ku mpamvu zitandukanye hari abanyeshuri biyandikisha gukora ibizamini ariko ku munsi w'ikizamini wagera nyirizina ntibaze kubikora. Hanyuma muri aba banyeshuri bakoze ibizamini bisoza amashuri abanza mu 219,900 bakoze ibizamini mu by'ukuri, muri bo 166,333 babashije gutsinda bino bizamini. Ni ukuvuga ngo uko bakoze byabashije kugera ku gipimo ngenderwaho aricyo impuzandengo ya 50% amanota dufatiraho, akaba ari 75.64% by'abana bose bakoze ibizamini bisoza amashuri abanza. Muri aba banyeshuri batsinze rero 46.8% na abanyeshuri b'abahungu, hanyuma 53.2% akaba ari abanyeshuri b'abakobwa. Aha rero wenda abari basanzwe wenda bafite imibare y'imitsindire yo mu myaka yabanje ndetse harimo n'uyu bashobora kwibaza batese ko tureba ikigero cy'imitsindire agabanutse, ariko dushingiye ku isesengura twakoze tumaze kubona ibyavuye muri ibi bizamini ahubwo ko abana bakoze neza. Uko mubibona byerekanwa hari, ndagira ngo mbaha amakuru make yerekana ko habayeho gukora neza ku banyeshuri bose aba barangije amashuri abanza. Tugereranije ibyavuye mu bizamini bya leta umwaka ushize 2023-2024 ukanabigereranya n'ibyavuye mu bizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye uyu mwaka, ndagira ngo nerekane uburyo habayeho mu by'ukuri gukora neza kw'abanyeshuri. Tuza kugaruka ku mpamvu wenda zabiteye. Ufashe nk'umwaka ushize mu bizamini bya leta, iyo twarabariye kuri 50%, tukavuga tuti abanyeshuri batsinze n'abazaba bagize nibura 50% y'impuzandengo y'ibizamini byose bakoze, abanyeshuri bari kuba bagize hagati ya 0 n'amanota 10, ndavuga ku ijana, bari kuba ari 126. Ariko uyu mwaka bavuye ku 126 bagera kuri 36. Bivuga ngo umubare w'abanyeshuri bari kugira amanota make cyane waragabanutse ugereranije ibizamini by'umwaka ushize n'iby'uyu mwaka. Abari kugira hagati ya 10 na 20 nabo baragabanutse bava ku 1,392 bagera kuri 64 gusa. Ngira ngo murumva uburyo abanyeshuri bari bari mu cyiciro cy'ababona amanota make cyane bagabanutse ugereranije umwaka ushize n'uyu nguyu. Reka nihute wenda ngere ku bari kugira hagati y'amanota 30 na 40, bari 45,148 umwaka ushize, iyo tuza kubarira kuri 50% nk'inota ryo gutsindiraho, ariko ubu ni 10,916 gusa. Ni ukuvuga ngo aba banyeshuri bagiye bava hariya aho abatsindwa cyane bari bazamuka, bagiye bajya mu cyiciro cy'aho abanyeshuri
amanota meza ari n'iyi mibare iri hariya hari icyatsi, aho kuva kuri 50 kugeza kuri 60 umwaka ushize iyo tuza kubarira kuri 50 bari kuba ari 43,677, ariko ubu bariyongeye baba 61,301. bivuga ngo tuvana abana muri cya cyiciro tsindwa cyane, ahubwo bajya mu cyiciro cy'abagerageza gutsinda, ndetse no kuva kuri 60 kugeza kuri 70 ubushize bari 27,500, ariko ubu ni 51,116. aha rero iyi mibare iratwereka ko mu by'ukuri nubwo turebye imitsindire rusange umwaka ushize wavuga ko wenda yari hejuru, ariko bibutsa ko ubu ngubu bongereye amanota yo gufatiraho, ariko n'imibare iratugaragariza ko abana bakoze neza. hanyuma tugiye uko abanyeshuri bakoze mu turere dutandukanye, biragaragara ko akarere ka Kirehe, Kicukiro na Ngoma ni tumwe mu turere twakoze neza. abanyeshuri basoza amashuri abanza, kuko Kirehe mu banyeshuri bose basoza amashuri abanza bakoze ikizamini cya leta 97 barenga batsinze. hanyuma muri Kicukiro 92 n'ibice 2 baratsinze, hanyuma na Nyagatare 87 n'ibice 18 baratsinze. Nubwo ariko bimeze neza muri Kirehe na Kicukiro, hari utundi turere ubona ko hakenewe gushyirwamo imbaraga, cyane cyane nk'akarere ka Nyaruguru, aho mu banyeshuri bose bakoze ikizamini cya leta 64,57 aribo batsinze ikizamini cya leta. hanyuma Ruhango 66 barengaho gato nibo batsinze ikizamini mu banyeshuri bose bakoze ikizamini, hanyuma na Nyabihu nayo 69. uko niko mu turere mu by'ukuri byari byifashe mu bizamini bisoza amashuri abanza. iyo tumaze gukosora ibizamini bya leta tukabona ibyavuyemo, tunashyira abanyeshuri mu myanya. aha rero nagira ngo mabwire ko abanyeshuri barangije amashuri abanza, abatsinze twabashyize mu myanya. Twari dufite imyanya itandukanye, ni ukuvuga hari abanyeshuri biga babayo muri boarding schools, ariko tukagira n'abanyeshuri nabo biga mu mashuri ya hafi y'iwabo biga bataha. ubu rero mu banyeshuri 166 birenga batsinze ikizamini gisoza amashuri abanza, 15,695 nibo twabashije guha imyanya mu mashuri biga babayo, biga boarding schools, naho abasigaye bakaba ari 150,639. ni ukuvuga ngo imyanya yose yari ihari mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye twayishyizemo abanyeshuri, nk'uko mubibona rero ni na mike, abari 7% gusa niyo myanya dufite y'abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye biga babayo, kandi yose twayishyizemo abanyeshuri. icyo rero ibyo byari byavuye mu bizamini bya leta bisoza amashuri abanza. nkaba nagira ngo nanakomeze mbagezaho ibyavuye mu bizamini bya leta by'amashuri icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye. aha rero nk'uko na mbere twari twabivuze, amashuri yabereyemo, amashuri yari afite abakandida bakora ibi bizamini uyu mwaka yari 1,890. hanyuma abanyeshuri bose biyandikishije gukora ibi bizamini ni 149,206. hanyuma abakandida bakoze ikizamini ni 148,702. murebye rero ubundi uyu mwaka byagaragaye ko abenshi, umubare munini w'abanyeshuri biyandikishije gukora ikizamini n'ubundi baragikoze, ku buryo ari nayo mpamvu ubona
ijanisha ry'abiyandikishije ndetse n'ijanisha ry'abakoze ikizamini bingana, ni ukuvuga ngo umubare w'abatarokoze ikizamini wari muto cyane. Muri aba banyeshuri rero bakoze ikizamini 148,702, abanyeshuri twabashije kubarira amanota abo twita graded ni 148,676, hanyuma abatsinze ni 95,674, bikaba bingana na 64.35%. Hanyuma muri bose abakobwa akaba ari 50.2%, hanyuma abahungu akaba ari 49.8%. Nk'uko nabivuze mbere, ku byavuye mu bizamini bya leta bisoza amashuri abanza, abafite wenda imibare y'imyaka yahise na 40 bari kuba ari 37,082, ariko ubu ngubu baragabanutse bagera ku 11,850. Wajya muri cya cyiciro ndetse tunafatiraho abatsinze, inota ry'abatsinze guhera kuri 50 kugeza kuri 60, iyo tuza kubarira kuri 50% umwaka ushize, twari kubona gusa abanyeshuri 24,925, ariko bikubye hafi kabiri, ntabwo ari kabiri ariko bariyongeye bagera ku 41,269. Ni ukuvuga ngo umubare w'abanyeshuri wagiye uva muri bariya bagira amanota make cyane wagiye wiyongera hari abanyeshuri batsinda neza. Aha naho uturere dutandukanye, nuko isesengura ryatweretse ko nanone Kirehe iza imbere mu bakoze neza, aho mu banyeshuri basoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye 91.3% batsinze, Ngoma 78 barenga ku ijana baratsinze, hanyuma Kayonza naho 78.4 baratsinze. Ariko nanone nk'uko nabivuze mbere, hari uturere hagikenewe gushyirwamo imbaraga, kuko nka Gakenke, Kamonyi, Musanze ubona ko 46%, 45 na 44. Aha rero naho iyo tumaze gukosora tugakora isesengura y'ibyavuye mu bizamini, nabwo dushyira abanyeshuri mu myanya, abanyeshuri bagiye mu mwaka wa 4 y'amashuri yisumbuye. Aha nkaba nababwira ko abanyeshuri bajya mu burezi rusange aribyo twita general education ni 20,681, nibo bagiye mu mashuri abanyeshuri biga babayo, na 18,929 bajya mu mashuri abanyeshuri biga bataha. Hanyuma abanyeshuri bajya kwiga tekinike, imyuga n'ubumenyingiro 28,213 bazajya kwiga mu mashuri biga babayo, naho 20,641 bajye kwiga mu mashuri abanyeshuri biga bataha. Hanyuma abanyeshuri bajya kwiga inderabarezi ho bose biga baba ku mashuri, twashyizeho abanyeshuri 3,669, abanyeshuri biga kuba abafasha b'abaganga ni 545. Hano wenda ngira ngo mvuge ko n'amashuri bajya kwigamo yiyongereye, kandi nabo bose biga baba ku mashuri. Hanyuma abiga ibaruramari 2,701 twabashyize mu mashuri biga babayo, hama 76 bajya mu mashuri bazajya biga bataha. Aha nagira rero ngo nibutse ko mu rwego rwo kugira ngo dufashe abanyeshuri bacu baba barangije ibi byiciro by'amashuri bitandukanye, cyane cyane nk'ababa bashobora kujya kwiga amashuri yandi hanze mu bindi bihugu, hari uburyo tubara amanota tuyashyira mu byiciro, kugira ngo nibajya kwiga muri ibyo bihugu
bizabashe kuborohera kubara aya manota cyangwa se kwigereranya n'ibindi bihugu. Aha rero murabibonaho abanyeshuri baba bakoze neza muri buri somo runaka, abari afite hagati ya 80 kugeza ku 100. Hanyuma nk'uko mubibona hano, umunyeshuri watsinze isomo minimum pass nuko aba afite nibura amanota 50 ku 100 muri buri somo. Mu banyeshuri barangiza amashuri abanza, abahize abandi ni 6. Harimo Arakaza Leo Victor, akaba ari umuhungu, yagize amanota 99 n'ibice 4, akaba yigaga ku ishuri bita Wisdom School Musanze, mu karere ka Musanze. Hanyuma Impano Brave Gloria, umukobwa, yagize amanota 98 n'ibice 8, akaba yigaga muri Excellence School mu karere ka Bugesera. Hanyuma Ihirwe Kanimba Honette yagize 98 n'ibice 8, yigaga muri New Vision Primary School iri Huye. Hanyuma Duhirwe Gol Gavin Darcy yagize 98 n'ibice 8, yiga muri Ecole Internationale La Racine. Hanyuma Sengiyumva Joanna Holiness nawe yigaga muri Excellence Academy School yo mu Bugesera. Hanyuma Ashimwe Keza Geraldine nawe yigaga muri Excellence Academy yo mu Bugesera. Hanyuma mu bana bakoze neza mu bizamini bisoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye ho ni 5. Impamvu hari ababaye 6 nuko harimo 2 banganya. Ni 4? Ni 4 banganya. Hanyuma Izere Henok Trezor ni umuhungu, yagize 98 n'ibice 67, akaba yigaga kuri ES Kanombe Efotech. Uwumuremyi Albert ni umuhungu, yagize 98, akaba yigaga kuri Hope Haven. Ndetse n'ukurikiyeho Ineza Flora Elize yagize 97 n'ibice 89, nawe yigaga kuri Hope Haven. Ndayishimiye Jean d'Amour ni umuhungu, akaba yagize 97 n'ibice 89 kuri Hope Haven muri Gasabo. Hanyuma Agaba Happy Jean Youth ni umuhungu, yagize 97 n'ibice 78, akaba yiga kuri Petit Seminaire Saint Aloys i Rusizi. Ubu rero ababyeyi, abanyeshuri bari kwibaza batese ko amanota atangajwe turayabona dute? Ni ibisanzwe, ni ukujya ku rubuga rwa NESA, hanyuma barahasangaho aho bararebera amanota. Ni ibisanzwe bari bubimenye, ndetse ubu twamaze no kubitanga ku buryo nta kibazo kiriho. Gusa navuga ko hano mu myaka yashize aho banyuraga ni nk'idirishya banyuragamo bari amanota byabaga ari rimwe, ariko ubu ngubu nujya kureba amanota asoza amashuri abanza hari idirishya ryaho, hanyuma n'amashuri asoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye naho hari idirishya ryaho. Nimujya ku rubuga rwa NESA murabibona. Nubwo tuba twakoze uko dushoboye kugira ngo ibi bizamini bikorwe mu mucyo, dukosore neza ndetse tunashyira abanyeshuri mu myanya, ariko ntihabura wenda abatanyurwa. Nayo mpamvu tubabwira ngo waba utanyuzwe ku ishuri bagushyizeho, ufite uburenganzira bwo kudusaba ko wenda twaguhindurira ukaba wajurira. Ibyo nabyo biremewe. Iyo usaba ko tuguhindurira umwanya ubikora nibura mu minsi 14 ikurikira itangazo ry'aya manota, hanyuma tukabisuzuma tukareba niba ubusabe bwawe bufite ishingiro, tukaba twagufasha. Gusa nanone ndagira ngo menyeshe ko ubusabe bwose mutugejejeho busaba guhindura umwanya atari ko bukunda
kuko akenshi na kenshi imyanya muba musaba ntabwo ibiboneka. Hari n'abanyeshuri rero bashobora kuba batanyurwa n'amanota baba babonye, nabwo bafite uburenganzira bwo kujurira bakadusaba ko twongera kubarebera, nabo rero barabikora. Byose binyura muri sisitemu y'ikoranabuhanga ihari kandi bose turabasubiza. Murakoze Honorable Minister, nibyo nashaka kugeza ku mbaga iri hano ku byavuye mu bizamini byanjye. murakoze. Nagira ngo mwashoboye kubona uburyo abana bakoze, ngira ngo nidukomeza gukora nk'uko twakoze uyu mwaka ushize, iyi mibare izakomeza kugenda izamuka, kandi niko ubumenyi bw'abana b'abanyeshuri buzagenda butera imbere buzamuka. Ndagira ngo nanjye shimire aba bana bari hano bakoze neza. Mwabonye amanota babonye arashimishije rwose, ubwo mwamfasha kubaha amashyi. Ndetse na bagenzi babo ubwo ngubwo umwaka utaha bazarushaho, hanyuma hatsinde benshi kurusha abatsinze uyu mwaka. Ariko twese dufatanye kugira ngo dukomeze kuzamura ireme ry'uburezi, abana barusheho gutera imbere, tubikore mu buryo bwubaka kugira ngo tuzashobore kugera ku cyerekezo 2050 na Vision 2050 nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatugeneye nk'igihugu, kandi ngira ngo benshi muri twebwe twishimiye. Icyo nakongeraho nuko ugiyeho biragusaba kuba ufite code yawe, ari umunyeshuri cyangwa umubyeyi, ukayishyiramo, noneho ukabona uburyo umwana yakoze muri buri somo, amanota yabonye, percentage yabonye, n'aya ma letters mwabonye ya A, B, C, D, ariko n'amanota ubwayo urayabona, ku buryo buri mubyeyi abona uburyo umwana we yakoze, ndetse n'umwana abyibonere. Murakoze. Murakoze cyane nyakubahwa Minisitiri w'umuyobozi wa NESA, mubongere mubahe amashyi. Umwarimu Sako igihembo cyanyu ni iyo computer gusa, n'iki kindi mutanga? Murakoze. Murakoze. Nk'uko babivuze ko umwarimu Sako hari n'ikindi gihembo ifite. Umwarimu Sako nk'ikigo gitamikiye kuri Minisiteri y'Uburezi, ariko nanone cy'abarezi. Abarezi rero binyuze mu bayobozi b'ikigo bahisemo yuko aba banyeshuri nk'uko dusanzwe tubigenza, ubundi twajyaga duhemba abana bose 5 ba mbere kuri PLE na 5 ba mbere kuri O-level. Ariko ngeze aha ngaha nyine nka kwa kundi k'umuntu aba twite hatarabaho kujya kwivuza kwa muganga ngo menye ngo se utwita abana bangahe, umwana bangahe, habayeho nyangwa impanga muri ibi birori. Rero nanjye nk'umuntu uhagarariye ikigo, ibyo byose ntabwo twavuga, hari hagenwa abana 10 none babaye 11, n'uwo mwana wa 11 nawe azajya mu bandi, ndabigeza ku buyobozi. Hanyuma icyo gihembo ni ikihe kugira ngo twihute? Icyo gihembo ni school fees ku bana bose uko ari 11, bagaragaye ko ari 11, bazajya mu bigo bya leta n'ibikorana na leta ku bw'amasezerano. Bakaba bazarihirwa school fees mu gihe cy'umwaka wose. Murakoze.